bacuruzi namwe mutanga imisoro mukorera inaha ubuhehe no kongera gukora ingendo mujya kwishyura imisoro kure kandi serivisi zo kudeklarara no kwishyura imisoro twazibegereje hano aha ni muri Bike Limited twabazaniye serivisi zitandukanye zirimo kwishyura imisoro ya Rwanda Revenue itandukanye kandi mubikoreye hano ubu turi kubafasha kudeklarara no kwishyura amahoro y'isuku kudeklarara no kwishyura ipatante kudeklarara no kwishyura umusoro ku nyungu umusoro w'ubutaka umusoro w'ubukode bw'amazu turi kubafasha kandi kwishyura TPL 3% nanone turi kubafasha kudeklarara no kwishyura umusoro ku nyungu ku mwaka nka CIT flat CIT lump sum CIT régime réel na PIT turi kubafasha kudeklarara no kwishyura umusoro ku gihembwe kudeklarara no kwishyura za pension na maternité turi kubafasha kudeklarara no kwishyura za lama kudeklarara neya y'ubwoko bwose bw'imisoro twavuze haruguru eyeyeyeye mwe mwishyura imisoro muze tubadeklararire tunabafashe kuyishyura mutiriwe mujya handi kure kandi mubikoze kare mutazavaho mucibwa amande serivisi hano dutanga zirihuta kandi ziranoze ni karibu hano muri Bike Limited.